Tekereza igihe wigeze ubaho uhangayitse kurusha ibindi bihe byose byabayeho. Wenda wari urwaje se, cyangwa wabuze abo ukunda cyane b'inkoramutima zawe. Tekereza ukuntu wumvaga byibuza uwaguha umunota umwe wo kuba utari kumva ubwo bubabare nk'ubwo wumvaga icyo gihe. Tekereza noneho uburyo wumvaga byibuza uwaguha aho wahungira, ukava muri ubwo buribwe byibuza by'akanya gato, ukabona akaruhuko. Icyo ni igihe yaba ijoro yaba n'amanywa byose nta na kimwe kikunyura, ahubwo byose birushaho kukongerera umubabaro. Tekereza rero ko hariho igiteye ubwoba kurenza ibyo. Hari igihe kizabaho abo kizasohoreraho, umubabaro uzabageraho uzaba uteye ubwoba ugereranyije n'uwo wumvaga ubwo igihe wacaga muri ibyo bihe byari bikugoye. Uzaba wakumva uburyo umubabaro wose wigeze ugira mu buzima bwawe bwose uwuteranije waba nk'agatonyanga mu nyanja ugereranyije n'uw'icyo gihe. Muri Mariko igice cya 9:44-49, Yesu yavuze aya magambo ati: ijisho ryawe nirigucumuza urinogore. Ibyiza nuko wakwinjira mu bwami bw'Imana usigaranye ijisho rimwe, biruta ko wajugunywa muri Gehinomu ufite amaso yombi, aho urunyo rwaho rudapfa kandi n'umuriro waho ntuzime, kandi umuntu wese azasabwa n'umuriro nk'uko umunyu usaba ibyo kurya. Ububabare dukurikije iki cyanditswe buzaba buri mu ihaniro ry'iteka, buzaba buri no mw'indani mw'imbere mu misokoro, ariko kandi nanone n'uruhu bitarusize. Koko niba uzi uburyo ibyo kurya byinjirwamo n'umunyu muri buri nguni yose, niko n'umuriro uzaba usabye aba bantu bari mu kuzimu mu ihaniro ry'iteka nta n'agace na gato gasigaye. Mbese icyari kubabera cyiza kuri bo ni uko batari kuba bakavutse. Igiteye ubwoba kurushaho ubu nta n'inama nakugira ibyo wakora nkawe, cyangwa se imyitwarire runaka wahindura ngo izagire ikikumarira kugira ngo gusimbutse iryo haniro ry'iteka. Wenda imirimo myiza cyangwa se amasengesho, kuyoboka idini runaka cyangwa kwiga gutura menshi, no kureka ingeso mbi zose wagenderagamo kera, ubu ngubu ugatangira ukaba umuntu mwiza. Ibyo byose nta na kimwe kirimo cyagusimbutse icyo gihano cy'iteka ryose wisanzemo, na mbere yo kumenya gutandukanya icyo wita icyaha ubu ndetse n'icyo wita cyiza. Bimwe uzi wakirinda ukaba umwana mwiza, n'ibyo ukora bikakugira umuntu mubi muri sosiyete. Nubwo muri jye ariko nta gisubizo mfite cyabasha kugira icyo kikumarira, kuko ibyacu byose Imana yabigaye kuva aho duhindukiye abanduye. Bibiliya yo yaguye igisubizo, kandi icyo gisubizo kikaba ari icy'iteka ryose. Igaragaza ko ugutungana kuzuye Imana ikeneye kugira ngo ijyane umuntu imukure mu iryo rimbukiro ry'iteka ari nayo bwayo igufite. Igaragaza ko kubw'urukundo rwayo yatanze Kristo, Imana nyir'ubutungane, akaza akabyarwa n'umugore, agakura yuzuza gutungana kose umuntu yananiwe, agapfa azira ibyaha atakoze kandi atazigera akora. Bibiliya ihamya ko ubu ari ubuhamya bw'Imana ubwayo ko muri uyu Kristo iduha ubugingo buhoraho, itubazeho ibikorwa bye ndetse no gutungana kwe, mu buryo yujuje ibyasabwaga byose kugira ngo wowe numwizera uzabibarweho, Imana igukure mu irimbukiro maze kujyane mu munezero w'iteka ryose. Yishyizeho igihano wari ukwiriye uko cyakabaye, akimara mu minsi 3 maze arazuka, ahamya ko gutsindishirizwa k'umwizera wese noneho kubonetse. Ese wacururira umutima wawe iyi nkuru ukareba Kristo uwo aguhanirwa? Niba ubona akaga ku bazarimbuka, mu ijuru ho bizaba ari umunezero nanone utasobanuka, ubu ubwenge bwacu butabasha kumva. Wizeye Kristo uyu mwanya, nawe wabanaho ibyo byiringiro, ku buryo igihe uzapfira uzajya mu mwuzuro w'ibyo wiringiye. Kwihana uhindukira uva mu ngeso mbi zawe ndetse n'ibyo utekereza ko byabasha kugukiza, hanyuma ukareba uyu Kristo, nibwo buryo bwonyine Imana yashyizeho uhesha ubugingo buhoraho.